gihe bampereza ibitaro noneho narembye ijosi ryari ryaramanutse rikora hano nakibeshya narizamura rikaribwa bivuga ngo kuva hano kugera hano habaga harimo nka mbega bivuga ngo nagendaga harimo nka santimetero imwe icyo gihe abaganga babura uko banjyana kuva muri chambre nari ndimo ujya guca muri scanner babura uko bantwara ikigenda byuka bajya kuntwara mu kagari bakabisiganira bakavuga ati uya uyu muntu muramwica hagataho urumva ukurimo uragenda uremba niko byagiye byafekta urwasaya icyo cyo hejuru icyo cyo hejuru urwasaya urumva sinkyasa akanja n'abantu ijosi hano ryageze aho rirakweduka kubera ko byasaba kugira ngo ntaribwa byasaba ko ndyamira urubavuma no kuryamira rwa rubavura umwe ruragenda rutera ijosi rimwe gukweduka sinzi niba mperuka igihe duherukana ijosi rero kandi ko nyine byarabigendeneye kutanyeganye ntanyeganyega ariko iri josi ari rirerire kurusha hano none sasa urwasaya urumva ntiwasama niyo wasamye uraribwa bivuga ngo nararyaga ariko ntakubwiye ngo ndarye ibiko birenze bine ndagenda niyo mpamvu buriya nagenda nanuka nshiramo ndagenda nshiramo ibandagenda ndarwara noneho ndaremba ndaremba urumva niba nari ntonzwe n'imbuto na zambuto ndimo ndazirya zikahita zigaruka ndagenda ndaremba nsigara mu biro 30 urumva sigara mu biro 30 no nsigara mu biro 30 urumva kuryamira urubavu rumwe narwo rwari rwaratanye rwaratanye iki gice kizama amazi bivuye ngo nararyamaga kubera gutana harukuntu urubavu rusota naryama nka nabiruka itarusota iyo rwasotaga urumva urubavu buriya nk'umuntu agukubise mu rubavu uzumva itusa no heza umwuka nanjye ndiko nabaga ameze iyo rwasotaga nahitaga numva ameze nk'umuntu uheza umwuka none bigasaba yuko nemera kubabara hano bwa buribwe bwahambwire ngageza kugira ngo nkabara urubavu nkafata urubavu nkarukanda paka igihe ruraza nkaza kumva yuko rusa n'urwongeye rwikanze rusubira ngo ahita gukoramo kumva neza imbavura ziba ukahita wumva ahashira nk'akanya rukahita rugaruka nko mu mwanya wa rwarasotaga noneho hazamo n'akantu k'amazi haragenda harabyimba noneho naha ngaha naho hari harajemo amazi kubera kubyimba n'ijosi naryo hamo hano harajemo ikintu kibyimbye binamara n'igihe bimara igihe mbona noneho ndi kuri yapo ariko icyo gihe nubwo nari ndembye nabonaga nyine wagenda nibwo nibutse ya magambo Imana yigeze kuvuga noneho uko batinda bakora physiotherapy nge niko narembaga ngenda ndemba noneho bigeraho bakora physiotherapy bajya bayikora nkananirwa ububyuka noneho no kuburira noneho umu mama niwe waje aranyitegereza akozeho nka kane ugatuye umuntu nyamara azatugwaho ubwo bagiye bajya mu nama bahita bavuga ati reka tu reka ngusuhuze cyane kandi nkwifuriza amahoro y'Imana nshuti wo ukurikiye Sinai TV by'umwihariko w'ufunguye iki kiganiro birashoboka ko ari ubwa mbere uje kandi subscribe cyangwa se sabone aho hari umutuku hahinduke rwose kandi no kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu cyangwa se ugumane natwe uru rugo ni rwiza rurakubereye uhisemo kubana natwe aba bana natwe ku manywa na nijoro mudahwema kuba mu biganiro byacu namwe turabashimira cyane bidutera imbaraga bajya muri comment mukagira ibyo mwandikamo ibyo mwifuza ko tuzababwira ibyo mwamutera courage abatumirwa bacu nabyo turabibashimira no kuri tubiha gaciro Imana ibaho umugisha nitwa Fidele Gatabazi ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo uyu munsi turi kumwe n'umukozi w'Imana umusore muri kubona hariya cyangwa no umupapa Turakwakiriye mu izina rya Yesu. Urakoze cyane. Umeze uteze? Sha biragenda. Eh. Ndashima Imana. Abantu bafite inyinya bakunda kuba bameze neza da. Uri Yesu. Eh, uri. Niba koko bameze neza buriya nanjye meze neza. Tunezezwe no kubana nawe kuri Sinai. Imana ibahe umugisha namwe mwakoze. Uyu musozi no bwambere ubutereye wa Sinai ariko se wahabonye ute? Nasanze Imana yaragize neza. Eh, Imana yakoze byiza. Mbona bega iterambere rigenda riza ntago riri mu bisi gusa. Ego. No mu b'Imana ririmo nabyishimiye cyane. Imana ishimwe cyane. Tunejejwe no kwakira rero kuri Sinai kandi no kuri ibyo Imana yateguye ko dusangira turabisangira mu izina rya Yesu. Wabwira abantu amazina yawe. Murakoze amazina nitwa David Chimimana. Ndi umusore tsengera muri ADPR mu itorero rya Kiruhura. Paruwase ni Muganza. Yego.
ndatekereza iby'ibanze ari ibindi ibindi turagenda tubiganira uko biragenda yes ibindi biragenda biza turishimye rero kwakira David kuri Sinai TV zigiye kuganira ku mirimo y'Imana no umusore ariko yabonye Imana hari urugendo yagendanye n'Imana yifuje gusangiza abantu badukurikiye bari mu Rwanda ndetse no hanze kandi mu byukuri muraza gufashwa muraza kumva yuko Imana iracyakora imirimo y'Imana ni migari ku buzima bw'umuntu turakwakiriye rero karibu no gusenga Imana kugira ngo Imana bari umuyobozi w'iki kiganiro mbere na mbere uri wumva barire nakererewe nabo gahunda twahanye we nta kibazo yego mana yacu mana ikiranuka mana ishobora byose turagushimye turaguhimbaje tugushimiye ko ufite umugambi mugari ku buzima bwacu iyaba utawufite ntabwo tuba turahangaha kandi turagushimiye ko wemeye uko duhura hari hashize igihe kirekire ariko tugushimiye ko wemera uko wemeye muri aka kanya tugahora tuvuga izina ryawe n'icyubahiro rero tugiye gutangira iyi gahunda ikubane natwe utangirane natwe cyo tugusabye no kugira ngo ube hagati muri twebwe kuko turamutse twikoranye twakora iby'umubiri wacu ushaka ariko turagusabye kugira ngo n'iby'umwuka nabyo bigaragare hagati muri twebwe utangirana natwe kandi usozanye natwe n'izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye Amen. Turongeye turakwakira ufunguye iki kiganiro na David by'umwihariko turongeye turamwakiriye. David duherukana utarabyubuha gutyo none ndabona umeze neza cyane kabisa. Ni iki wariye nange umbwire? Yes arimo aranzamo akambiye. Arimo kazi. Yes akujemo. Hari igihe gusaza ibyishimo nta kindi. Yageze nabwo yari akurimo cyangwa yari arimo igice kimwe. Oya, buriya hari ukuntu uri ukuri ukugenda ubana n'Imana ni kugenda isobanukirwa kurutaho no rero ukugenda isobanukirwa kurutaho ni kigenda guturamo kurutaho niyo mpamvu Imana ihora iba n'icyashya muri twebwe kuruta kugenda isaza hari n'uburyo icyo gihe wari utarakira neza ukimeza ukuntu none ndabona birimo biragenda biza ndashima Imana yego David rero yagize uburwayi bukomeye bwari bugiye no gutuma apfa buriya se ho wari ugezera ni kuri uwo murongo shaka bisa ariko urango ngo barebye ku rupfu cyangwa bararusuhuje ariko ntegereza ukarubona ubundi ariko kunduhengereza urupfu ukahita uvuga ati sha uru ni urupfu byange bikunde nubwo abahanuzi bahanura sha uru rupfu nubwo rutanjyanye ariko rwari rwaje ndubona Imana ishimwe rero ko yakugaruye kandi ko ari kugira ngo tubwire abantu dutekereze abantu iby'imirimo yakoze bumve imbaraga zayo ndetse no gukora yenda reka tureke guhera mu bwana bwawe hari imirimo myinshi Imana wabonye ariko uburwayi bwawe bwaje gute ni uburwayi iki byatangiye gute uburwayi bwaje mu ntangira za 2020 ariko buza nk'indwara zisanzwe nk'uko warwara ibindi bisanzwe gusa mbere y'uko murwara gatoya Imana yajyaga ibimbwira Imana ikavuga tuza ugiye kurwara uzagera kure ariko nzakwikiriza kwari usanzwe urwara se cyane ani ntararwaraho ntango niyizi narwaye rekada oya ntango niyizi narwaye gusa najyaga harukuntu rwaruka rwarutugripe karwara manji biraho atagira ibyo kujya mu bitaro ikintu tagiye kwa muganga ngo nafate n'imiti ntango wakita uburwayi ndabyibuka hari umukozi w'Imana umwe wigeze kumpamagara arambye ati ko nkushaka ati nakubona gute urumva nari muzima nanagenda icyo gihe ndamubwira ati ntacyo ndaza kuza kukureba njya kumureba ariko hari icyumba cy'amasengesho banasenze aravuga ati mureke dusengere David ati nabonye apfa ati nabonye apfa ati twatimo turagenda mu nzira tarambwira ati ndimo ndumva nshaka gupfa ndimo ndumva nshaka kwitahira tubundi ibintu by'isi bimaze iki ati icyo gihe ati koko ati ndimo tukirimo turavugana ati mbona yikubise hasi arapfuye icyo gihe baravuga ati reka tumusengere barananansengera ariko mukunsengera icyo gihe nari ndi mu bihe ndimo ndavuga icyo gihe hari ukuntu uri mu bihe byiza akavuga atari ka bantu ubundi bari gusenga iki ubundi niyo ba we wumvaga ushaka gupfa se cyangwa wumvaga atari byo ndavuga ati niyo napfa nta kibazo niba Imana ivuze ngo mpfe kandi ntabarutse ubundi barimo barasengera hari ibibazo wari ufite icyo gihe se yende wari guhuza nabyo ukavuga uti birandemerere koko ni nduhu ntabyo ubundi kwa kundi uri mu bihe ukumva urimo ari ukuntu uba mu bihe byo gukumbura ijuru ukavuga ati ubundi ijuru rizaza ryari ngo tunaribone nicyo gihe rero nari ndimo nanjye nari ndi mu bihe byiza kwa kundi uba uri mu bihe by'ubusabane n'Imana uvuga uti cyampa akazi adatinze noneho arangije icyo gihe baransengera ariko bansengeye sinigeze nsenga narahumirije gusa narapfukamye urumva ni abantu benshi ndapfukama baransengera ariko njye sinasenga ndavuga ati
barimo ubwo barimo bara noneho yaranavuze ati ngiyewe naraye ati nabajije imana ati kuki uyu muntu apfuye ati kandi hari nibyo wigeze unambira ati uzamukorera uzamugirira ibi uzamwicazanya n'abakomeye byose agenda mwira kuki agiye bidasohoye imana ihita imubwira ngo ese kwicarana n'abakomeye barutanye ubundi nabahe aravuga ati ariko mureke dusenge imana ikore ugushaka kwa icyo giye barasenze bari benshi baranira barize mpita numva yuko cyangwa byakunda hari ahantu bafunze hari ukuntu niba koko wari utaha hari ukuntu abantu bakuririra kavuga ati cyangwa byakunda urupfu rusubiye aba bantu isengesho basenzerira zamutse ndaryumvise birarangira hari nko mu kwa mbere mu matariki yo mu kwa mbere kandi icyumweru giciyeho tujya gusengera harantu tujya gusengera ushaka imana nyine ugenda ahantu hatandukanye muri gobyore niko nahita noneho mpahurira n'umuntu ariko ntago nari muzi ahita ambwira nta cyumweru cyari gishize urumva bashobora kuba banansengera ari nko ku wa gatanu ndatekereza mu kindi cyumweru ahita ambwira ngo amasengesho abera bagusengeye niyatumye udataha nyine mbirambikaho numva nyine nti ariko hari ukuntu nyine ugenda wumva ibintu ukajya wumva ni iby'abahanuzi hacaho nanone ikindi gihe gitoya ubwo turacyari mu kwa mbere hacaho ikindi gihe gitoya nanone umukozi w'imana arongera arambwira ngo ugiye kurwara uzagera kure ariko uzivuze ayo magambo niko yayambwiye uzivuze usenge nzakwikiriza nuko nguko yambwiye ubwo urumva nyine kubwira umuntu utararwaraho ngo ugiye kurwara mbigusigiraho ngo oya nta malariya mbigusigiraho kuko mba numva ari nk'iterabwoba uri kunzana ndangije ndataha ntashye haciyeho iminsi ndwara ibikanu bisanzwe ariko nkaba narigeze kubirwaraho numva ntago ari ikintu kintunguye urumva ikintu wigeze kurwaraho ukagikira ntago ari ikintu kiba kigutunguye wabaga waryamye nabi ukabyuka ukajya kwa muganga nigeze kujya kwa muganga bwa mbere nturwara dusanzwe bankubita utunini mpita nkira ndangije icyo gihe rero noneho ndwaye ibikanu nabwo mpita ndabyuka numva igikanu kiri kundya cyane cyanaregutse njya kwa muganga bampereza utwo tunini ariko utunywa nk'iminsi itatu irangira nta mpinduka ndangije nsubirayo ubasha gukebuka urumva nyine igikanu cyasaga n'icyaregutseho utahindukira utari buryo utareba n'ibumoso nsubira kwa muganga ahari muri centre de sante bampereza ibinini ibindi binini bagiye kubona babona haciyeho nk'icyumweru ndi kumwe ibyo binini bampaye ubwo twari dutangiye nk'ukwezi kwa kabiri gutyo mbona nta mpinduka mbirangije nsubirayo barambwira ati ko nta mpinduka zirimo ziraba ubu ngubwo ntihashobora kuba hari intuza ndavuga ati aba bantu bashobora kuba bari kumvura nabi ntabwo nahise nsubirayo nahise njya muri prive ndavuga ati bariya bantu ibinini bampaye bwa kabiri ntabyo ndangije bari kumvura nabi buriya ni centre de sante mpita njya muri prive bantera inshinge bampa n'ibindi binini ndabinywa ndangiza nakize nabinyweye nk'icyumweru kirangiye umunsi narangije kubinywaho narangije kubinywa ndatekereza nararangije kubinywa mu gitondo niba atari saa sita ku mugoroba byageze ndi kwa kundi nongeye nafashwe birancanga noneho mpita mvuga ati se muri prive mpamagara umudogiteri wari wankurikiranye arambwira ati ntacyo uze kuza twongere tuguhereze ibindi birusha imbaraga turebe ko hari impinduka ziraba ndavuga ati hariya nabo wasanga batari seriye y'indwara ndwaye nsubira muri centre de sante bampa ibinini ariko bijya kumera nka bya bindi naguze muri prive ndavuga ati siko ibinini nabifashe barambwira ati genda ubikoreshe n'ibitagira impinduka bikora ntuzigere ugaruka hano bahita bananyandikira transfer unyohereza ku muhima wararibwaga se cyangwa kwari ukubana igikanu kikagira gutyo gusa ntuhindukire uburyo cyangwa ibikanu iyo babirwaye bivuga ngo biba bigusaba yuko nukimanura numanura ijosi gatoya urababara nuhindukira gatoya urababara bivuga ngo biba bigusaba kugenda wigengesereye nta n'umuntu wagukoma ni ko ubundi bikanu akenshi biba bimeze icyo gihe rero ni aho ngaho narinda ariko numva birakira mu minsi mike rero barabimpaye ibyo binini ndabinywa ndakira nabwo sante do sante nkimara gukira najya no muri siporo nkora siporo ntajya gukora udusiporo ndavuga ati buriya wasanga ari uko ntaherukaga amasiporo
njya muri sport ariko ndangije ibinini birongera bona birakaze mita mvuga ati noneho reka mfate ya transferi njye muri ntuza njye kumuhima njya kumuhima ubwo twatima turagenda urumva hari hagiye gucaho nk'ukwezi kwa kabiri kuri kurangira turi kwinjira mu kwa gatatu muri cyagiye cya covid yego sasa njya kumuhima kumuhima nabo barambwira ati reka tugufashe banyandikira kine kugororwa ijosi ariko bananyandikira no tunini bambaza ibinini nafashe bahita bahindura bampereza ibindi sasa noneho utwo tunini natwo ndakira ariko barambwira tuzaza no muri kine tugukorere kine nkaje ngenda twa tunini nkadufata nkanaza no mu minsi bampaye ya kine kinetherapy sasa noneho natwo nturangije urumva natunwe ndakira banankorera kine nturangije ndongera nsubira kwa kundi narimeze Ese byarindira ko urangize imiti ukongera ukagira. Ntekereza ko bamperezaga ibinini bigabanya uburibwe. Hakuno hari ibinini bigabanya uburibwe bidakiza. Wowe nyine bikakugabaniriza uburibwe mu gihe barimo baragufasha wenda. Bikaguha gahenge. Bikaguhereza gahenge. Rero ntekereza ko ari byo binini bampaga akaba ari byo bingabanyiriza uburibwe. Sasa noneho bigeze ibyo binini mbirangije nabirangije bankoreye physiotherapy amezi abiri. Bamporeye guhera mu kwa gatatu kugera mu mpera z'ukwa kane. Babonye nta mpinduka urumva kubera noneho na COVID bitaga no kuntuza COVID nibwo yari gitangira bavuga ati wowe uzajyuza wenda rimwe mu cyumweru cyangwa kabiri mu cyumweru ntago bankoreraga physiotherapy nkuko wayikorera umuntu uboneka uko mushaka. Barangije babonye nabo nta mpinduka muri physiotherapy amezi abiri arangiye bahita bambwira ati hoya rero dushobora kugutinda nawe ukadupfana reka tukohereze wese wumvaga uri kuremba cyangwa wari ukiri kwa kundi byagufasha bimeze uko byatindaga niko nagendaga ndemba urumva nagendaga nanwe twa tunini nkumva ndi muzima ariko noneho bakimara kubireka noneho nari ntangiye kujya ndyama kubyuka simbi baje kubyuka nkumva ijosi riremere rifite uburibwe bukabije No sasa bo barangije no bo banankura physiotherapy urumva naje nigenza ariko iyo nabaga mpagaza kenshi ntago nababaraga cyane kuko sindimo ndakoresha ijosi nyine ryamye ngo rigire ngo ribabare ngo rijye mu ruhande rumwe ritindeyo no sasa iyo nazaga bankura physiotherapy kubyuka nko kugatanda bahitaga babona binaniye niho hantu bahitaga bavuga ngo bahitaga nabo batangira kubigiraho ikibazo banyohereza CHK Sehashika ho mpageze none sasa bahita banzura urumva physiotherapy yo kumuhima nyohereje physiotherapy ya Sehashika bahita bankora physiotherapy na bya binini bigabanya uburibwe nabyo ndabyibuka ari umuganga umwe Sehashika wambwiye ati impamvu ati wari uri hasi tuwageze ahantu tujye nyine zamurare z'abaganga akakubwira tugiye gukira ati nuko wari ukiri hariya ati hariya ati tugiye kuguhereza ubufasha urahitukira nanjye koko numva ngiye kuhita nkira bankoreye physiotherapy maybe shore ko yarageze nko mu kwa gatandatu niba nibuka neza na mpinduka ahubwo noneho mbona ho noneho natangiye kujya ndemba hamwe no kugenda byananiraga bayinkorera nkamara nk'iminota nicaye nkamara nk'iminota nk'icumi nicaye ngira ngo ubwonko busubire bakora gitandukanye niyo kumuhima bakoraga se rekada nyine urumva ubushobozi burarutana kumuhima barazaga bagafata ku gapomade bakakugorora bagabanijose bakagorora ariko wagera hariya haruguru hariya imashini za aba hariyo imashini ziragufasha okay izi vibra izi begi ziratuma imitsi yongera naho ni winjiye mu bitaro cyangwa waratahaga nari ntarasubira nari ntarajya mu bitaro icyo gihe naratahaga kuko icyo gihe urumva twa turi muri covid ariko nari mfite imodoka yamfashaga ikanzana ikananyura yego Noneho uko batinda bakora physiotherapy nge niko narembaga. Ngenda ndemba noneho bigeraho bakora physiotherapy bajya bayikora nkananirwa ubyuka noneho no kuburira. Kandi naje nigenza ariko noneho nani ubyuka kuburira. Noneho umuganga umwe bampinduriraho abaganga nka batatu. Umwe aragenda haza undi noneho umumama niwe waje aranyitegereza akozeho nka kane. Ugatuye umuntu nyamara azatugwaho ubwo bagiye bajya mu nama bahita bavuga ati reka tumwohereze muri hopitale
muri shiririje tumuhuze no docteri arebe ikibazo gihari ntago bari baramenye imvo n'imvano yuko nari narigeze kujya nari narigeze kujya mu ari scanner iba ku muhima niyo bambiye ati mitsimeze neza tamarasa aragenda ati ngwe nta kibazo ufite hari ya CHK physiotherapy bayikoze kigiye ntago bari bancishije mu cyumba yego sasa ubwo docteur bampuza na akibona afunga amaso arambwira ati ubundi ntibyagakwiye kuba byarabayeho arambwira ati rwose ntago byagakwiye kuba byarabayeho ubundi ino physiotherapy ntago yari ngombwa arambwira ati gusa ndamubwira ati ariko naciye muri scanner arambwira ati niba ibyuma nta kintu byakugaragariza nk'ibyo nta kintu byakugaragariza wanapfa ahubwo arambwira ati ntacyo wowe ujya Faisal uca mu cyuma turebe ukomeza urumva icyo gihe noneho nari nsigaye nza noneho imodoka urumva niba imodoka irimo irava ahantu yari gukoresha isaha yari isigaye ihakoresha nk'amasaha atanu nyinagenda kugira ngo n'akanogo akarinde yuko nkikubitamo kuko nakikubitagamo ubwonko bukahita busa n'ubwicanze sasa ubwo banyohereza Faisal guca muri Malawi ndagenda Faisal guca muri Malawi nabanje gusanga ntuza icyuma cya Faisal cyarapfuye noneho kubera ko nari ndembye umuntu wari wanzanye ahita anyura direct ariko basiga abanyanditsi barambwira ngo nigikira tuzakubwira ndabaza ati se cyakira nko mu gihe kingana iki nko mu kwezi kwezi numva nzaba narapfuye bambwiye ati nko mu kwezi ndataha ndaryama ubwo urumva noneho kurya bya binini ntabyo bya binini ntabyo ukuryama ahubwo ni kurimo urarushaho kuremba noneho sasa ngira hahandi no kubyuka bitagikunda ubwo se wararyaga nararyaga ariko hagataho urumva ukurimo uragenda uremba niko byagiye byafekta urwasaya igice cyo hejuru urwasaya urumva sinyasama wakanja n'abantu ijosi hano ryageze aho rirakweduka kubera ko byasaba kugira ngo ntaribwa byasabaga ko ryamira urubavu rumwe no kuryamira rwa rubavu rumwe ruragenda rutera ijosi rimwe gukweduka sinzi niba mperuka igihe duherukana ijosi rimwe ariko nyine byarabigendaniye kutanyeganyega ntanyeganyega ariko iri josi ari rirerire kurusha hano noneho sasa urwasaya urumva ntiwasama niyo wasamye uraribwa bivuga ngo nararyaga ariko ntakubwiye ngo ndarya ibiko birenze bine nabwo kandi ari ibintu bidasaba ngo ukanje ndagenda niyo mpamvu buriya nagenda nanuka nshiramo ndagenda nshiramo noneho ndabyibuka urumva gutegereza ukwezi twa tukiri hariya Faisal ndagenda ntegereza ukwezi noneho muri kwa kwezi nibwo nagenda remba Faisal urumva baravuze bazampamagara ngira aho ndaremba kugera poe hafi mbona yuko ngiye gupfa urumva kwa kwezi kwarashize ntiwampamagara tugeze mu kwa gatatu mu kwa karindwi gutyo mpamagara dokiteri wanjye dokiteri nsanga yakoze ubukwe ari mu kwa buki sasa noneho mita nsubira hari undi muntu wahise ambwira yuko kuri Medihili ibitaro bya Medihili bigira MRI noneho bihita bisaba yuko urumva ya transfer yanjye imaze ukwezi icyo gihe bari zamara ukwezi bakazi kansaringa binsaba yuko icyo gihe nari naravuyeho ntayisinyishije usubira se yashaka kuyisinyisha kugira ngo njye guca muri MRI nsubiyeyo ku bw'amahirwe hari umumama wazisinyagaho mbona kumfasha ntago ari muri mudu yaho yabyo bihita bituma banyohereza ku ntago sinzi icyo ashinzwe gusa ni umukozi ukora mu ntuza bisanzwe aho ngaho wavuze ati rero ntago wewe ntago bari bupfe kugufasha vuba bishobora gutinda kandi urabe bumeze nabi ahita ambwira ati ntacyo weho ahantu ndajya unkurikire anyohereza ku mumama nanamusabira umugisha yitwa Resine maybe ni umudokiteri ngavura abana bana Resine akimbona aravuga ati uyu muntu ari bupfe yaramfashije kugera ku rugero ibyo byangombwa ibyo gusinya byose ahita ahamagara baransinyira byose banyohereza Faisal kugera naho inza
naje urumva hariya se yashikanda gusaba amarande vu kugira ngo ubone na docteur bigira ho we ajya ihamagara docteur tifasha uyu muntu urumva nari kuza atanze nari ndi kuri rwarugero nawe arimo arabibona yuko ntagiye aramuhamagara amubwira ati fasha uyu muntu docteur akaza akaba n'igihe bahise bambwira ati fotora ibizamini bagufatiye CH Faisal ubyo ubinyoheza kuri WhatsApp umbyohereza docteur wawe ambwira icyo gukora naho ngaho ubundi narokokeye ariko nani kuri yapwe nano hagataho ngaho hari igihe ningeze kurwara ndwarira mu diare sinzi ukuntu yaje ibandanye ndarwara noneho ndaremba ndaremba urumva niba nari ntonzwe n'imbuto na za mbuto ndimo ndazirya zikahita zigaruka ndagenda ndaremba nsigara mu biro 30 urumva sigara mu biro 30 no nsigaye mu biro 30 urumva kuryamira urubavu rumwe narwo rwari rwaratanye rwaratanye iki gice kizama amazi bivuye ngo nararyamaga kubera gutana harukuntu rubavu rusota naryama nka nabiruka itarusota iyo rwasota urumva urubavu buriya nk'umuntu agukubise mu rubavu uzumva itusa no heza umwuka nanjye ndiko nabaga meze iyo rwasotaga nahitaga numva meze nk'umuntu uheza umwuka noneho bigasaba yuko nemera kubabara hano bwa buribwe bwahambwirengageza kugira ngo ntabare urubavu nkafata urubavu nkarukanda paka igihe ruraze nkaza kumva yuko rusa n'urwongeye rwikanze rusubira ngo ahita gukoramo kumva neza imbavu raziba ukahita wumva ahashira nk'akanya rukahita rugaruka nko mu mwanya wa rwarasotaga noneho hazamo n'akantu k'amazi haragenda harabyibona noneho naha ngaha naho hari harajemo amazi kubera kubyimba nijo sinaryo hamo hano haraje mikino kibyimbye binamara n'igihe bimara igihe mbona none aho ndi kuri yapo ariko ngicyo giye nubwo nari ndembye nabonaga nyine wagenda nibwo nibutse ya magambo imana yigeze kuvuga ndavuga ati shaha ngaha nza ahangara arasengaga se cyangwa wabwiraga abantu ati mungire ku mavi byari ngora tayi nacyo gihe nasenze ahubwo nacyo gihe nasenze yego weho wewe ubwawe buri hariya ntago wasenga ngo ubishobore urasenga ukumva ntirizamuka ino urimo uratungwa na yandi wasenze ariko abanyamasengesho babaga akeshi barimo baransengera mana umurengere na babandi bambwiye tuzibuka usenge uzivuze urumva ako kantu nakagenderagaho bagasenga nkarya no kwivuza then noneho nibwo nahise icyo gihe Faisal nibwo babonye nibwo bampaye ibisubizo indwara iraboneka basanga nabyita ngo iki ino saviko yahuye na ntuza iriho akabyimba haje hakabyimba nigufarira tana ariko kukabyimba urumva niko kagiye koroshya byagufa na TB noneho barangije iyi ntuza iri gufa kwakora kwaryo rigeraho risa n'iritanye rero bwa buribwe nagiraga nimo bwavaga ku buryo byagendaga bikandya bikajya mu bwonko ndabyibuka bakimara kubona ibisubizo noneho narembye kurushaho noneho bampa ibitaro ariko bakajya barwana nuko akenshi barinda ubwonko kwangirika bakajya ndabyibuka ari umuganga wigeze kunzamura bagiye kuncisha muri scanner scan ubwonko bahita babura uko banjyana urumva kuhagarara sindi kubishobora kubera ijosi noneho ijosi ryageze aho kubera kwa koro harigeraho riratana nibwo wambaye cya kintu oya kiriya kintu iriya kava y'ijosi nayambaye babanje kumpa korohereye ariko bakampa nko mu kwa kane CHK barakanyandikira ariko mu kwa gatanu nkimara guhura cyagenda ahuraga na docteur bakimara kumpuza na docteur yakanyandikira ariko anyandikira akandi koroshye ndakambara bigera nko mu kwa karindwi mu kwa munani icyo gihe bampereza ibitaro noneho narembye ijosi rya ryaramanutse rikora hano nakibeshya narizamura rikaribwa bivuga ngo kuva hano kugera hano habaga harimo nka mbega bivuga ngo nagendaga harimo nka santimetero imwe ndagenda noneho icyo gihe dokiteri icyo gihe abaganga babura uko banjyana kuva muri chambre nari ndimo ujya guca muri scanner babura uko bantwara icyo genda byibuka bajya kuntwara mu kagare bakabisiganira bakavuga ati buya uyu muntu muramwica
bajya kuntwara kuri Blancard ti oya nabwo biranga baravuga ati noneho bajye nawe baravuga ati ntacyo noneho reka tumubazaho washaka narabiraga nkavuga ati niba ramukabantwaye muri mwiga mu kagare shanda pfira mu nzira kubera kijose ntirihagaze ntago noneho nakagakora kijose gato yana inambaye ndimo ndabona nta kintu kari kumara ahubwo niko kanamvuna cyane ndavuga ati hoya bahita banzamura ariko banzamura nsaba ko banjyana kuri Blancard noneho Blancard uko yatikaga hasi nagezeyo noneho baranteruye bankira kuri Blancard ariko noneho kugeraho kugira ngo bamvane kuri Blancard biramananira baravuga ati noneho reka tumuterurire mu mashuka tumushyire tumujyane muri scanner banteruye mu mashuka banjyanamo kigenda byibuka scanner iri kunskana yino urumva umudokteri ugukoze ku ijosi uri kuribwa uburyo umudokteri yagukoze ahantu uri kuribwa cyane wanamumerera nabi nawe yarabibonye aravuga ati uyu muntu yarembye bancishamo bamaze kuncishamo barongera barangarura barongera baramanura baramanuye nawe ndavuga ati turajya kujya muri shambure yanjye ubuzima bwarangiye nawe arakana akunda kuvuga nkavuga ati ndimo ndumva ngiye gupfa mbabarira mbanze nduhukeho kuko hari ukuntu niyo wantwaraga mu modoka imodoka ikirukanka ukagenda utika byabaga byiza iyo waparikaga imitsi y'irezo urera nk'iyi imitsi yangaha wavaga nkangaho ugasanga ku buryo wawufata gutya naravuga ati reka uno mutsi ubanze utuze parika shaka ahantu parika mbanze nduhuka uyu mutsi iyo waparikaga umutsi wa ino mitsi yararegukaga kongera igasubira mu mwanya wayo ku buryo wongeye ugatwara yongera ikagenda izamuka ariko ntabwo iri kuri ya revo irimo irituga ku buryo numva ngiye gupfa nibyo nicyo kintu nabaga nshaka noneho muganga kuko atabizi akahita avuga ati nimumuparika tutaramugezayo kumugezayo biratunanira mukomeze mutware ariko ngiye nabaga ku kantu nkazi hari n'igihe bigeze kuntwara bamvanya no kimisagara turi buce kuri 40 bamvanya no ku nkunda amahoro urabona ko muganga akazamuka ku nkunda amahoro ndavuga ati nugera ahantu hararite uparike nduhuke ndumva ngiye gupfa icyo gihe nabwo bahise bampa ibitaro ndagenda ngeza aho tugeze kuri arite umushoferi wari untwaye we yari yabibonye aravuga ati sha uyu muntu ashobora kumfiraho ngo yanga guparika ashaka yuko tujya guhura na dogiteri avuga ati apfe agezeyo basi ahure na dogiteri kuko hano n'ubundi mugumishije hano nta kintu yaba ari kumara noneho ndabyibuka yari azamutse tugeze hariya kuri kafe hari akarite gahari yanga guparika yanze guparika narabibonye noneho kumuvugisha bitarimo bintu nakunda ndamwihorera niba ari kwa kundi nyine ubona nta buzima ngiye nahise ntangira kubara yuko turajya no kugera kuri 40 ahubwo napfuye yamana njya kubona mbona urera kuri arite kuri kafe araho bita kuri kontineri yibanira apfa ihita yibanira mu muhanda ashaka ahantu aparika mu gahanda gahari imodoka iramupfana neza arangije ahita ahamagara undi mushoferi aramubwira ati waje ukandepana ko mpuye n'ikibazo uwo mushoferi araza urumva turahagaze ndimo ndagenda nduhuka ndimo ndumva ya mitsi yongera igenda isubirayo akihagera akira muri iyo modoka irantwara urumva nawe ahamagaye umukanishi ngo azamufashe twamaje gutsimbura imodoka yiraka aza dukurikiye ahita avuga tuzi ko ya modoka ikoze amafaranga yose dushoye ari ukugira ngo nduhuke gusa mpita mvuga ati aka kantu byanga byakunda n'imana igakoze icyo gihe rero icyo gihe tugeze kwa muganga nibwo dogiteri yampamagaraga akambwira ati ngwino tuvugane akagenda akambwira ati nsanga muri biro namusanga muri biro urumva ndimo ndajyayo mu gihe kitari cy'amarandevu kubera ko wa mama yamfashije guhura na dogiteri nagerayo yagera muri biro akantegereza akambura yasubira inyuma akinyitegereza ahita avuga ati wowe ntabwo utaha tuwe wapfa usubiyeyo nuko yambwiye ahangaha ati wowe wapfa usubiyeyo tuwe turakugumana ahandi nibwo nageze mu bitaro noneho sasa icyo gihe rero banje njyana muri sikaneri bangarura nabwiye dogiteri nabwiye umuganga wari untwaye ndamubwira ati wamfashije nkaruhuka arambwira ati ahita abwira umuntu abari batwaye Blancard ati naruhukiramo hano ntimuramushobora arapfa yabapfiraho muragira ngo umuntu apfire mu nzira baramanura ariko noneho ndavuga ati ndagerayo napfuye urumva barimo baragenda ko Blancard ari hariya hari utunogiga kubisemo uhita wumva neza neza ubwonko
burangiye bangejeje yo ndona nakirimo ndabasha kunyeganyega ariko kubwa mahirwe ngezeyo bankuyeho bankize kuburira ndyamye nk'iminota 30 numva ya mitsi yongeye yasubiyeyo ntaga ikireza hari ukundi yiregaga ikamera nk'urusenda noneho iki gice cyose kikaba kimeze nk'urusenda ruri kukuri agataho noneho nyuma yaho uru rubavu nari nakubwiye ko rwagize kwaje mwamazi mbere yuko njya muri marayi yari ijyanye n'urubavu rusubiramo bisubiramo neza none nari ndwaye umugongo ku buryo ntavaga hano ngo ngere hariya hepfo buriya abenshi bajyaga bambona ndimo ndagenda nambaye kola y'ijosi ariko nambaye ni umugongo ariko byatewe na n'ijosi birashoboka yuko byatewe n'ijosi no kuryama cyane n'ijosi n'ijosi kubera ko ijosi nyine urumva ino krone ibifatanye n'umugongo noneho icyo gihe nabwo njya guca muri MRI narabyutse numva ikibazo mfite ni cyangaha umugongo nta kibazo ufite nayo icyo gihe banapimye n'umugongo basanga umugongo ni normal birabacanga noneho icyo gihe batangira kunkurikirana barankurikirana ariko urumva nari narageze kuri ya level barambwiye ati ariko noneho ikintu tuzakora ni ukukubaga kugira ngo duteranye aha hantu na kariya kabyimba tukabage icyo gihe babimbwiye nahise ntera imana icyizere noneho nahise mvuga ati si imana nayo yavuze yuko izankiza none bagiye kumbaga nyine kwakira ko ngiye kubagwa birananira numva kwakira ko ngiye kubagwa nicyo kintu cya mbere kingoye ariko dokiteri arambwira ati bizagenda neza n'abaganga bose baje bakambwira ati uriya umudokiteri wo kumbaga yitwa Dr. Steven n'undi witwa Dr. David bakorera Faisal barambwira ati baravuga ati bariya ni abahanga ati bazakubaga neza ati bizagenda neza nyine zanjuga z'abaganga mpita mvuga ati ariko ntacyo ubwo aba baganga barimo barambwira ko Dr. Steven yambaga neza buriya bizagenda neza aho kwizera Imana wumva wizere muri abo ba docteur nahise mvuga ati buri Imana yanabakoreramo niba ari ukumbaga akaba ariho gukira kwanjye kuri ndavuga ariko nari ndi kuri ya revo bamwe hari abambwiraga ati cyane cyane abo mu miryango ati ntiwemere ko bakubaga kuko hari igihe mbere ntaranaremba cyane hari umukozi w'Imana wigeze kumbwira ngo niwemera ko bakubaga uzagendera mu kagare kandi uzakagenderamo amezi atandatu yarambwiye uzagendera mu kagare kandi bishobora kuzaba ubuzima bwawe nibyo yari yeretswe se cyangwa ni amarangamutima nibyo yari yeretswe yari yambwiye ati neretswe bakubaga ati kandi kubagwa kwawe urumva icyo gihe bari bataranabona n'indwara ntaranaremba kandi uko kubagwa kwawe kuzakugeza aho ugendera mu kagare iteka byiza rero ntuzigere wemera ko bakubaga icyo gihe urumva noneho sasa amajwi abaye menshi mpita mvuga ati hoya niba ari iby'Imana ntizemere ko bambaga ariko sinakanga kwivuza yego icyo gihe ndabyibuka ariko ari umuganga w'umufamiliye uba mu ntuza uba ukorera i Kanombe arampamagara arambaza ati se bimeze bite ndamubwira arambwira ati mpereza mbwira uko umeze umuhereze n'ibyo babonye arambwira ati bazakubaga ati kandi ariko ntibizakorohera ariko usabe uzaguma ahantu hatagoranye niyo waguma mu bitaro kuko nibakubaga ushobora kuzagendera mu kagare byibuze amezi nk'ane cyangwa atandatu mpita nibuka rya jambo ibyo byo kukagendera mu gihe cyose ndavuga ati hoya ibintu noneho kuko bitangiye kuncanga ndavuga ati ariko se ubundi dogiteri katabimbwiye ari dogiteri wanjye buriya azabimbwira gusa bari banze icyo gihe kumbaga barambwira ati tuzakubaga uvuye mu biro urumva nari ndi mu biro 30 byibuze ugeze muri 50 kuko ntitwakubaga uri hasi muri ibi biro ampereza byibuze amezi atatu yo kugira ngo nongere ibiro amezi atatu icyo gihe amezi atatu akirangira yaratarangira twari tumaze kwinjira ndatekereza mu kwa mbere k'undi mwaka amezi atatu yaratarangira kuko namaze igihe mu bitaro namazemo igihe n'amezi atatu mu gihe banyoheje ngo umaramo y'amezi atatu njye nagize ibiro senkani mu byumweru bibiri ariko uko ibiro bije bisa n'ibitunguranye ni nako ari ijambo dogiteri yari yarambwiye arambwira ati ariko nuramukubonye itangiye kuba pararize
amaboko atahina, inkokora zitahina n'amaguru umva harimo ibinya. Bisinyana paralyse. Tuzakubaga mbere. Ubwo urumva noneho sasa icyo gihe biza mbere. Habura nk'ukwezi n'igice. Hitamamagara docteur ahita ambwira tuzaza twandikira ibitaro. Nyine ngo mpita nitegura, njye mbanza kujya kumureba ngo tuganire nyine mbimwereke. Ngezeyo urumva bari kunyandikira, bagombaga kunyandikira kugira ngo bongere banyohereze Faisal. Kuko nanone iyo ugiye urabizi ko ivuye hariya ufite transfer ya CHK ujya Faisal birakorohera. Rero twahuriye CHK bagiye kunyandikira injyana Faisal. Ntageze ntagera bya binya byashize kandi binya bimaranye nk'ibyumweru bibiri. Ntahina, ntakicara, ntakunama. Barabaye paralyse. Nari ntaraba paralyse kuko akaguru karakoraga ariko harahutarenga. None icyo gihe arangije ahita arambwira ati hina ndahina mbona biri gukunda nakundama nkumva ndimo yego ndimo ndaribwa kubikora ariko nkagerayo mpita ambwira ati ariko nari meze ndimo ndumva byagabanutse ahita ambwira ati nanjye ndimo ndabona ibingibi bitatuma tuhita tukubaga. Arambwira ati rega buri ufite kesi ikomeye wowe kukubaga ntabwo nabiguhitiramo. Ahubwo ubwo birimo bimeze gutya genda utegereze, ugende wicare umare igihe utegereze turebe yuko byibuze byazagira igihe hakaba hari impinduka cyangwa tukazakubaga. Ese ubundi bari kubaga igikanu? Bagombaga kubaga bagakuramo kukabyimba n'igufa ryatanye. Ntekereza ko ubwo bari gushyiramo ntuza akapareyo nk'agatije cyangwa se icyo genda byibuka. Ariko njye ntabwo nari mfite, hari abantu bajya babyitiranya n'ikibazo cy'amadisike n'anambaye iriya akora, hari abantu babyitiranyaga n'ikibazo cy'amadisike ngiye amadisike yanjye ari normal. Sasa noneho arangije ndataha ntashye, ariko ahita anyandikira ahubwo kujya guca muri MRI ngo barebe impamvu ibinya byagabanutse. Ndagenda nca muri MRI bahita babona rya gufa ryisubijemo. Naragarutse Dr. arambwira ati se ko ndebe igufa ryisubijemo nakakabyimba arakabura. Arambwira ati ntabwo twakubaga umeze utya. Arambwira ati none se ko numva ntahindukira. Ati waya guhindukira uzahindukira. Urumva hahandi natekerezaga yuko bazambagira. Nyine Imana buri ikora mu nzira zayo. Imana ikora mu nzira zayo. Njye nari nzi ko bazambaga nkakira noneho binyuze mu kubagwa. Imana kwa kundi navuze ati niba ari iby'Imana ibona ntazabagwa izakanseringe kubagwa. Imana irabyikorera nsanga ntago ibazwa. Dr. arambwira ati oya ntago twakubaga. Arambwira ati rega buriya no kukwangiza. No kukwangiza buri umuntu wese wakozwemo nyine ni nka telefone. Yego. Arambwira ati ntago nakishimira nanjye kukubaga kuko wowe unafite kesi ikomeye. Ati byiza nuko wacya. Ati rero niba igufa risubiyemo ukabona noneho uko twabibonaga nta kintu turi bukoreho tutanakubaze ujye ushima Imana kuko aya ni amahirwe yabake. Arambwira ati gusa bari barampinduriye kora barampaye kora ikomeye cya gihe ndi mu bitaro. Arambwira ati komeza wambare iyi kora ishobora kuba ari inateruye iri josi rikaba ririmo neza, komeza uyambare tuzarebe ko hari impinduka. Narakomeje ndayambara hacamo iminsi yakora nayambaye nk'umwaka n'igice. Nambaye nk'umwaka n'igice nayikuramo nkumva ijosi wapi ntabwo rirakomera. Gusa njya kubona mbona ijosi ryarakomeye ntangira kumenyera noneho no kugenda nyikuramo nkamenyereza nyikuramo niba ngiye nkayambara wenda ngiye nko mu rugendo. Yari yanambwiye ati byibuze ujye uyambara uyikuremo ugiye kuryama, ahubwo nkumva kuryama niho hantu ndibwa kurusha ahandi. Arambwiye ati wowe kuzajya wiyumva ujye uyikoresha. Ndayambara ariko ngeraho numva ntangiye kujya nabasha kuyikuramo, numva ubuzima butangiye kugenda bwongera bugaruka. Ndavuga ati iyi ni Imana. Ntabwo wasenze se ngo Imana ivuge ati nicyo gihe cyangwa igira icyo ibivugaho mu gihe wari urwaye nta bundi butumwa Imana yatangaga? Gusenga nonese Imana icyo yavuze ubundi wagize ngo yakongera iki? Niba Imana yaravuze ngo nzagukiza ariko hari uburyo yongera ikabishimangira. Kubishimangira igenda ibishimangira ikajya ivuga ngo nzagukiza, nzabana nawe, nzakurinda, ntaguru uwo gupfa. Ayo magambo niyo numvaga. N'ahandi babona yuko ndi kuri revo yuko urupfu rwamfata, bo babonaga wajyaga kumva ukumva nk'Imana iravuze iti nzakurinda. Erega narabivuze uko nirahiye niko nzabikora. Uvuga ngo wambuye ko iyo kora basanga nta kibazo.
corona yivanyemo natangiye kujya menyera kuyivanamo nkayambara wenda mfite nk'urugendo muri mu rugo nkirirwa nayikuyemo ngera aho ntangira kugenda amenyera yego uburibwe ntibwashira ariko ngera aho ntangira kugenda amenyera bivuga ngo n'ubu ngubu ntago nahindukira ngo ngere aho nshaka ngarukira ariko uburibwe bwo bwarashize ikintu cyagiteye inkeke cyane bwari uburibwe rero ubu ngo nshobora guhindukira nkagarukira ahangaha ibisigisigi nyine ntago byawe bya bisigisigi na dokiteri yarambwiye ati harimo ibisigisigi byinshi harimo inkovu nyinshi ariko uko bizagenda bigenda uzagenda umera neza kandi uzahindukira urumva ko aho ngaho ubonye ukuboko kw'Imana kuruta bega ubundi bigutera no kwizera Imana yego nicyo nenge kukubaza amasomo wakuyemo muri ubu burwayi byatumye ugera ku ruhe rwego rwo kubaha Imana ndetse no kuyizera no kuyibwira abantu buriya turi abana b'abantu rero buriya turi abana b'abantu kandi abana b'abantu twibagirwa vuba ariko ubundi ndabivuga sindi buvuga no mu ruhande rwanjye ahubwo ndi buvuge muri rusange twagakwiye kwizera Imana kugira ku kigero tubona yuko na nyuma ya zero no mu busabusa Imana yakora hari amafoto ufite wambaye yo kora eh amafoto ndaza kuyakwereka hari ahantu ugera ukabona neza ubuzima ahantu level y'ubuzima ahantu uri nta usibye Imana yonyine ihagukuye n'abaganga ntibahagukura harabandi bari bafite uburwayi nk'ubwawe baguye mu bitaro nta muntu nzi ufite uburwayi nk'ubwanjye reka da bose niba kugira kwizo cases zisanzwe na ntagari yanjye sinzi niba bahari gusa amaganga mu bankurikiranye nta wambwiye ko hari case yakurikiranye imeze nke nyine buri wese wasangaga ambwira ati ino case irakomeye gusa tuzagukurikirana ariko hari umuganga umwe wigeze kumbwira ati hari umuntu umwe warwaye case nk'iyawe ariko ntiyigeze imugeza hano ntago yigeze agera kuri iyi level tiwe twanamukurikiranye hano se hashika noneho ikintu nashaka kuvuga kwizera Imana twagakwiye kwizera Imana kugera kuri rwa rugero ubona yuko na nyuma ya zero ushobora gukora kandi ukayihereza icyizere cyawe cyose kabone nubwo buriya isezerano hari cyane cyane kwizera Imana abantu benshi bizera Imana kubera amasezerano ibyo Imana yababwiye niho hantu duhurira n'Imana ku masezerano nicyo kintu gituma twizera Imana buriya siza kubitara kubwiye ngo nzabana nawe ntibari kuvuga uti birarangiye ntekereza ko ikintu cyatumaga urumva ku rupfu ruta nta byiringiro wari kubufite nta byiringiro by'ubuzima ubufite ubuvuga ati kizaba ni icyo ngicyo ariko buriya kantu nanone Imana yavuze ako kantu Imana yavuze ubu niko kakurinda mu isezerano buriya Yosefu uyu nguyu tujya twiga cyane cyane mu itangiriro isezerano riragerageza na Yosefu ryaramugerageje n'umwe niwe yigeze kutwigisha tubwira ku mateka ya Yosefu ariko usanga kuva gihabwa isezerano urumva buriya ushobora gusanga no kurwara kwanjye bitari biri mu mugambi wo kurwara gusa ahubwo ari byari biri kugerageza wenda irindi sezerano ufitanye n'Imana yego rero kugira ngo uve ku isezerano ryawe ugera ku rindi kuva aho uherewe isezerano kugira ngo uzagere noneho ku gisubizo aho hantu iyo nzira uzacamo ubundi iravuna na Yosefu nibyo byamubayeho Yosefu akimara kurota inzozi ze zamukozeho kugera aho zituma bene se bamwanga bamuta mu rwobo babona ntago kumuta mu rwobo byaba ari byiza kugera aho bamugurishije ni isezerano kirimo ararwana naryo agurishwa n'Abishimayeli agera muri Egiputa arafungwa ni rya sezerano kiri kumukurikirana kubera ko yahawe isezerano niba ubyibuka neza ntago bibiri tubwira yuko abavandimwe babandi bahawe amasezerano niwe wari wahawe isezerano ryaramugerageje kugera ku rugero agera no muri Egiputa arafungwa nta kintu azira ari isezerano gusa riri kumugerageza ariko isezerano kwa gufungwa ko rya sezerano ahantu rimucishije bya bibazo rimucishijemo bituma agera kugeraho aba umutware ndetse bigera naho n'abayine se bagaruka none kumubararira bivuga ngo kuva handi yaherewe isezerano kugera aho none ku isezerano nyirizina ku isezerano nyirizina byamutwaye urugendo ariko rw'akababaro urumva bivuga ngo natwe ubundi byahise binyigisha yuko twagakwiye kwizera Imana kugeraho wizera ko Imana ikintu yavuze yagihagararaho kabone nubwo waca mu bigoye buriya twe tujya twizera tukahita tuvuga tuga Imana yavuze yuko izankiza ntago ngomba guki ntago ngomba kurwara ngo ngera ahantu kure ngomba kuhita nkira ariko buriya Imana niba ibivuze irabizi yuko ushobora no nk'uko wari ugiye kwanga ko bakubaga ukavuga uti ya Imana yavuze ko izankiza ntimumbage bivuga ngo
Imana ntigeze byose Imana kuba ikintu ahantu hose yacu niba Imana yaravuze ngo ntuzabagwa yanashaka inzira barikira kukubaga aho ngaho ariko ntubagwa bakaza bakita bavuga ngo ntago tukikubaze Imana ikahita igukiriza aho ngaho kabone nubwo wowe waba wabyanze ati nge nimumbaga buri isezerano ry'Imana nyine niba Imana yavuze ati ntuzabagwa urabyikorera yego ahubwo kwa kugeragezwa kwisezerano ubona yuko neza neza ugiye no kubagwa nyine handi ubona yuko ntanzira zawe zakurengera ufite ubundi aho ngaho n'Imana ibije gukora rero byatumye nizera Imana kugera ku rugero nemera yuko Imana na nyuma ya zero yakora manishimwe kabone nubwo wategereza wowe ukagenda ukabona ibyo yavuze waranabyibagiwe ariko Imana ntijya yibagirwa ikintu yavuze isani isa y'igihagara ikavuga ngo ntikorere kugira ngo niyubahishe yego Imana ishimwe cyane kandi habwe icyubahiro kubw'ibyo yakoze byatumye unaririmba kandi urumva uri muri ayo mapareye uri muri iyo situation ntago waririmbaga abo ngo ugiye kuturimbira gace gato ya kumwe mu ndirimbo zawe suku bubyutse muri twebwe amahanga bimenye utkuzuza umwuka wera duhaka indimi nshya umuriri umuriro utembere muri twebwe garuru bubyutse mu itorero suku bubyutse muri twebwe amahanga bimenye utkuzuza umwuka wera duhaka indimi nshya umuriri w'umuriro utembere muri twebwe garuru bubyutse mu itorero wow bubyutse iyo ni imwe mu ndirimbo za David Nshimiyimana ashobora kujya kuri YouTube channel yitwa ni David Nshimiyimana n'undi yego kaba wayireba iyo ndirimbo n'izindi nziza afite Imana ishimwe cyane David ugiye gusenga Imana ko tugiye gusengera abantu bafite ibibazo nk'ibyo ufite barwaye uyu munsi bategereje kubagwa bafite amarandeva agiye atandukanye kubera nyine ibintu byaje gutyo batazi aho biturutse indwara z'amayoberane ziriho cyane ari mu Rwanda ari hanze y'igihugu cy'u Rwanda ariko abantu bamaze kubona yuko Imana iracyakora kandi ishobora gukorera mu nzira ze zose ari z'umuntu atekereza n'izo atatekereza ku buryo bashobora kuzajyayo nabo bakabona Imana ikoze icyo gitangaza nicyo dushaka gusenga gusa cyambere bizera Imana yuko ishobora gukora kandi Imana ishobora kwitamurura mu gihe bo babona yuko bigoye Imana ishobora gukora yego reka dusenge Mana yacu haleluya ushobora byose turagushimye kugera neza kwawe tugushimiye impuhwe n'urukundo ugirira umwana w'umuntu kandi atabikwiriye shimwe Mana twari abanyabyaha twari abo gucibwa hiteka ariko kubw'ubuntu bwawe kubw'imbabazi zawe twohereza umwana wawe ukinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho niyo mpamvu tugushimiye kubw'amaraso ye yatanze kugira ngo ubugingo bwacu butarimbuka ayo maraso akimara kugera muri twe bwe yagiye ahindura byinshi abari barwaye barakize abari baruhijwe n'imitwaro y'ibyaha barayiruhuwe abari baruhijwe na za karande bazikuweho kubera amaraso yawe Yesu Kristo izina ryawe nirihabwa icyubahiro niyo mpamvu tukwizera ntabwo tukwisezwa nuko umwami twagiye tubona hari ibyagiye biba mu buzima bwacu ukabikora ahubwo tukwizezwa nuko hari icyo wakoze kigaragarira imitima yacu gihamya mu mitima yacu y'ukuri Imana ishobora byose izina ryawe nirihabwa icyubahiro niyo mpamvu dusenze muri aka kanya dusengeye abari mu bitaro dusengeye abaruhijwe n'imibiri dusengeye abaruhijwe n'indwara zigiye zitandukanye nta wundi muganga wabavura ndetse niyo abaganga babikora hari aho ubwabo imbaraga zabo zigera zikagarukira bakavuga ngo aho ugeze n'ah'Imana ndetse bakanababwira ati musenge Imana mwizere Imana kuko babona yuko ubuzima bwabo buri hahandi nta mwana wo kwiringirwa nta mwana w'umuntu wo kwiringirwa niyo mpamvu tubasengeye abo bose mwami witamurura ubuzima bwabo ubiyereke nyiringabo n'ukuri nyiringabo ugende mu misokoro y'amagufa yabo ugire icyo wakora baruhijwe n'imibiri hari igihe bajya batakaza kwizera kubera yuko
kuruhushwa n'umubiri hari ahantu ugera ukabona nta buzima buzima buhari, ariko niba namuka bamenye yuko hari Imana yakora, mwami barongera basubizwemo ibyiringiro. Niyo mpamvu tubasengiye kugira ngo witamurure, ugende wiyereke mu buzima bwabo, ubaremere ishimwe kandi ubigaragarize mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze kugira ngo uko wakoze ku buzima bwanjye nawe wakora ku buzima bwabo, kandi nyiringabo baremere amashimwe azatuma baza imbere yawe kugushima. Urakoze, urakarama, komeza kwitamurura. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Turagushimiye cyane David Nshimiyimana. Imana iguhe umugisha. Hari umuntu ushobora kwifuza kukuvugisha, watanga nimero yawe? Nimero yanjye ni 078 43 62 371. Subiramo. 078 43 62 371. Sibyo YouTube channel ya David Nshimiyimana. Izindi mbuga nkoranyambaga ukoresha ni izihe? Nkoresha email ni nayo nkunda gukoresha cyane. davidlegend@gmail.com cyangwa davidviolin@gmail.com, ndetse no kuri Facebook ni David Nshimiyimana, kuri Instagram nabwo David Nshimiyimana bambona. Imana ibahe umugisha, tuzagenda tuganira. Yeah. Kandi turagushimiye cyane. Kandi dushimire wari ufunga iki kiganiro, yumvishe ubuhamya bwiza bw'uko Imana ikora kandi iracyakora. Turakana subscribe ubikore, ndetse na comment yawe ni ingenzi, ndetse no kugisangiza abandi ni umugisha kuri twebwe. Ibiganiro bya Sinai TV biracyakomeje. David, twizere ko n'ubutane tugutumira kuri Sinai uzaza. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana abane nawe. Shalom, shalom.